Rimwe cyane twongeye gushima Imana iduhaye uyu munsi n'aya mahirwe n'iyi migisha yose. Mu minsi ishize twari turi hano tuganira ku byo kubyarwa ubwa kabiri n'icyo bisobanuye, ariko aka kanya kandi nanone Imana itwongeye ibihe byo kuyinezererwa ngo turebere hamwe imiryango ifungurwa no kubyarwa ubwa kabiri. Ni ijambo ry'Imana rero, niyo mpamvu dukwiriye kwiragiza Imana mbere yo kuritangira, tukayisaba kubana natwe no kudushyigikira. Reka dusenge. Turagushimiye Mana, turagushimiye kuri mwiza, ibihe byose uradukunda ndetse tukugiriraho umugisha iteka ryose. Waduhaye ijambo ryawe ngo rijye rituyobora, rijye ritubwira uwo uri we, natwe kandi duhishurire ububi bwacu, niturangiza twemere ko turi babi tugukurikire Mana. Turabigushimiye rero, kandi urwo rukundo rukomeye nirwo rwatugize abana bawe, runatugira Mwami Imana yacu, abo wacunguje amaraso y'igiciro. Aka kanya tugiye kuganira iby'ijambo ryawe Mwami Imana. Turasenga ngo manuka ubibemo. Ijambo ryawe ryagize imbaraga muri Efeso, rihindura ubuzima bw'abantu. Natwe turasenga ngo ibi bihindure ubuzima bwacu, bihere kuri igihe umugaragu wawe n'abazabyumva bose, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Twarimo dushima Imana rero ko yatugiriye neza mu buryo bwose, ikaba iremye uyu mwanya. Tunavuga kandi ko ubushize twahoze tuganira ibyo kubyarwa ubwa kabiri, icyo ari cyo, ya nkuru Yesu yaganirije Nikodemu. None n'uyu munsi rero tuze tuganire, tuze turebere hamwe imiryango ifungurwa no kubyarwa ubwa kabiri. Kubyarwa ubwa kabiri rero twarabivuze nk'uko sitepu z'ubuzima bw'umubiri zitangirira mu kubyarwa ubwa kabiri, ni nako sitepu z'ubuzima bw'umwuka cyangwa se ubuzima buri spiritually nazo zihera mu kuvuka, zihera mu kubyarwa. Kandi nk'uko imigisha yose umuntu abona ayibona ari uko yavutse cyangwa ari ku isi, niko n'indi migisha yose yo mu bumana umuntu ayibona ari uko yamaze kubyarwa ubwa kabiri. Nuvuga ngo nkanjye Mutabazi Godfrey, nizere ko izina ryanjye mukiryibuka, narivuze ejo bundi, nkanjye ndifuza wenda akazi keza, nkifuza kubona inzu, nkifuza kugira umutekano n'ibindi. Ibyo bintu byose byubakiye ku kintu kimwe cyo kuba naravutse muri uyu mubiri. No mu by'ubugingo rero, no mu by'umwuka nabyo ni kimwe, it is the same copy, 100%. Imigisha yose tubonera mu mwuka tuyiboneramo gusa kuko twabyawe ubwa kabiri. Naho tugiye mu bindi byo ryaba ari rya jambo risohoye rivuga ngo avubira imvura ababi n'abeza. So ariko tugiye we y'ibyo tukajya mu kuri kw'ijambo ry'Imana, nk'uko muzi ko ntavutse ntakifuza kurya, ntavutse ntakifuza umutekano, ntavutse ntakifuza akazi keza. No muri spiritually it is the same. Ni nk'ibyo ngibyo, imigisha yose tubona tuyibona kuko twabyawe ubwa kabiri. Aka kanya rero iyo myinshi ntabwo twabona ibihe byo kwirondora, ariko reka tuvuge itatu irimo indi yose, reka tuvuge itatu yihishwemo n'indi yose. Reka twe gutinda cyane. Ikintu cya mbere Imana yashyizeho kubyarwa ubwa kabiri igira ngo tube cyo, cyangwa se igira ngo tumere nka cyo, ni ukugira ngo duhinduke ibyaremwe bishya. Imana yatanze kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo abantu bahinduke ibyaremwe bishya. Turabyibuka muri Yohana igice cya 3, Yesu aganira na Nikodemu, umurongo wa 5 n'uwa 6. Yesu yaramubwiye ngo nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. 6 ati impamvu ni ikibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Bisobanuye iki? Bishatse kuvuga iki? Ikibyarwa n'umubiri ni umubiri, ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Tutagiye muri byinshi, wahita wumva ko njyewe wavutse kubw'umubiri ubwo ndi umubiri 100%, ariko n'uwavutse kubw'umwuka nawe ni uw'umwuka nyine. Means that wowe wavutse kubw'umubiri, utaravuka ubwa kabiri, utarakira Yesu Kristo, utaramenya Yesu, utaramuhishurirwa, uracyari uw'umubiri. Ariko njyewe wemeye nkavuka ubwa kabiri, nkabyarwa n'umwuka, nanone ndi uw'umwuka, nabaye icyaremwe gishya, nabaye umwana w'Imana,
kandi ibi bintu Pawulo yongeye kubisobanurira Abakorinto mu rwandiko yabandikiye rwa 2 igice cya 5 umurongo wa 16 n'uwa 17. Yarababwiye ngo ubundi nk'uko Kristo yapfiriye abantu bose, nicyo gituma tudakwiriye kugira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, kuko ariko twatekerezaga na Kristo, kubera yuko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ahindutse icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Umuntu iyo abyawe ubwa kabiri ntabwo aba akiri umubiri, kuko ikibyarwa n'umwuka kiba ari umwuka, ahubwo ahindura identity, ahindura ubwenegihugu, akaba umwana w'Imana. Umuririmbyi w'108 yaririmbye ngo iki? Yaratuye aravuga ngo jyewe ndi umukristo, gakondo yacu ntago iri hano, ahubwo iri mu ijuru ku Mana yacu, aho yavuze ibyiza byaho, nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Bishatse kuvuga ngo Imana yatanze kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo abantu bayo bahinduke ibyaremwe bishya, bahindura identite, bahinduka abana b'Imana, maze ntihazagire uzongera kudutekereza akurikije amasekuruza, ntihazagire uzongera kudutekereza akurikije za karande zose. Ijambo Imana yabwiye Mose mu Kuva, yaravuze ngo ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza kubuzukuruza bwabo n'ibihe ibihumbi. Irangije ariko iravuga iti ntago ari icyo gusa, nanababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza kubuzukuruza babo bibihe ibihumbi. Icyama abantu bagasobanukirwa iri jambo yuko iyo bidaciye mu kubyarwa ubwa kabiri, karande z'iwacu zose zibasha kunkurikirana rwose. Ariko iyo mbyawe ubwa kabiri, ikibyarwa n'umubiri kikaba umubiri ariko kikajya hirya, kibyarwa n'umwuka kikaba umwuka, Yesu azagaca iyo migozi. Pawulo yabwiye ngo icyo Abefeso mu gice cyaho cya 2, iyo usomye umurongo wa 2 n'uwa 3, haravuga ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka iki kirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. Aho nifuza ko twumva cyane ni ahangaha, kandi natwe twese twahoze muri bo, dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira, kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Pawulo yahishuriye Abefeso ikintu gikomeye, aravuga ati ubundi natire Roma ku bwa kavukire, njyewe uko navutse, wowe uko wavutse, twari abo kugirirwa umujinya. Aturetse n'icyo ngicyo, tumaze no gukura, tumaze no guca akenge, tumaze kugira ubwenge, ntitwahise dukizwa, ntitwahise twakira Yesu, ntabwo twahise twemera Imana. Abihishurira Abefeso ati namwe mwakurikizaga imigenzo y'uriya mwami utegeka iki kirere. Abibwira Abefeso ati namwe yarabazuye kubw'ubutunzi, kubw'imbabazi z'Imana. Itizikiriya rero iyo hatajemo guhinduka icyaremwe gishya, umuntu wese avuka ateye Imana umugongo. Ku bwa kavukire ntabwo twari kwemerwa. Tubisomye mu Befeso igice cya 2 ati kandi uretse n'ibyo twanakoze n'ibyaha, twakoreshaga imigenzo y'uriya mwami. Uwo mwami uvuga hano ni Satani. Niyo mpamvu bidukwiriye kubyarwa ubwa kabiri, tugahinduka ibyaremwe bishya. Abagalatiya 5:16 Pawulo abwira abantu, arababwira ati ndababwira ntimuyoborwe n'umwuka, kuko nibwo mutazakora ibyo kamere zanyu zirarikira, kuko ibyo umwuka akunda bihabanye n'ibya kamere cyane. Nicyo gituma ibyo kamere zirarikira bihabanye n'ibyo mwuka ararikira. Nicyo gituma ibyo dushaka gukora atari byo dukora. Bishatse kuvuga iki rero? Dukwiriye kubyarwa ubwa kabiri, dukwiriye kuba abantu b'umwuka, tukamenya Imana, tugasobanukirwa Imana, tukumva Imana, tukagendana n'Imana, tukaba ibyaremwe bishya. Kubera yuko kavukire yacu, kuvuka kwacu bitaduhesha cyane kuba abana b'Imana, ahubwo bitugira abo kwa Adamu rwose, ku buryo rya jambo ridusohoreraho rivuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza kubuzukuruza bibihe ibihumbi. Ntabwo wasobanura ukuntu icyaha cya Adamu cyangizeho ingaruka, ariko Imana yacu natire Roma yayo niko imeze. Ingaruka z'icyaha zigera ku bantu bose. Aka kanya ngewe iyo nsambanye nkarwara sida, mbasha kubyara umwana urwaye sida, uwo mwana bagezweho n'ingaruka z'uko jyewe nakoze cyaha. Ariko Imana iravuga ngo mbabarira bankunda,
bakitondera ijambo ryanjye kugeza ku buzukuruza babo. Iyo ubaye icyaremwe gishya uba ubaye uw'umwuka, uba ubaye umwana w'umwuka. Mana yacu irakwigarurira, Mana yacu iragusanga, Mana yacu ikugira uwayo, warangiza ukaba icyaremwe gishya. Dusobanukirwe neza yuko ikintu cya mbere cyatumye Imana ishyiraho kubyarwa ubwa kabiri, cyatumye Imana iguhereza kubyarwa ubwa kabiri, nanjye ikakumpa, nawe utarabihishurirwa umenye neza ko Imana yabishyizeho kugira ngo umuntu ahinduke icyaremwe gishya. Kubera ko ku bwa kavukire kuri natireroma y'umuntu tuvuka duteye Imana umugongo, ndetse ntitwari kwemerwa. Muzasoma urwandiko rwa mbere Petero, urwandiko yanditse, yaravuze ngo namwe ntimuri abo kubabarirwa, yaravuze ngo namwe mwari abo gupfa, twari abo gucirwaho iteka kubw'ibyaha twakoze, kera ntimurakababarirwa ariko none mwarababariwe. Arangije aravuga ati ariko none ubu turi abatambyi b'ubwami. Arangije aravuga ngo hashimwe Imana yaduhinduranye bazima na Kristo. Nicyo gituma aka kanya nigijwe hafi n'amaraso, ubu sinkigenda niganyira, ndi umwana wihoraho kuko nabaye icyaremwe gishya. Hari ibyanditswe twagiye tuvuga mu mutwe bitwumvisha ko twabaye ibyaremwe bishya, ariko aka kanya mu nkundire turambura amaso yacu tuyerekeze muri Bibiliya, mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 3 umurongo wa 5. Haravuga ngo iradukiza itabiteye n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo ikadukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no kuhindurwa bashya n'umwuka wera, uwo yahaye Yesu Kristo umukiza wacu kuducunshumuriraho cyane. Uyu murongo ni ingenzi. Pawulo yawuhishuriye bano bantu, yawuhishuriye twebwe, arangije nanone awuhishurira Tito. Aramubwira ati Tito we uri umuyobozi, uri umuntu mukuru. Cyangwa abantu bajya basoma ibyanditswe n'abayobozi bakamenya ibi, yuko Imana yacu yadukijije tabitewe n'imirimo, ndetse ikaduhindura bashya, tugahindurwa bashya bitanyuze mu kindi cyose, ahubwo bitewe no kubyarwa ubwa kabiri. Mana yacu rero ishimwe, yatugiriye neza. Mana ishaka ko duhinduka ibyaremwe bishya, Mana ishaka kuduhindura abazima, Mana ishaka kutwigarurira ibinyujije mu ko duhindurwa bashya, tugahindurwa bashya nanone binyuze mu kubyarwa ubwa kabiri. Mana ishimwe, icyo ni kimwe, ariko kandi nanone sinakivaho. Ntago nava ku kintu cyo kubyarwa ubwa kabiri no guhindurwa bashya tutavuze inkuru iba mu rwandiko rwanditswe na Yuda igice cya 1 umurongo wa 9, aho marayika yari arimo atonganira na Satani intumbi ya Mose. Muzahasome neza muzabibona. Satani yaje azi neza, avuga ati Mose ndamufite. Mose Imana yamuhaye ibisate by'amategeko, arangije arabimenagura, avuga ati Mose yigeze kwica umunyegiputa. Aravuga ati Mose naramubonye yigeze kwihandagaza. Imana yamubwiye ngo nabwire igitare kivusha amazi, arangije akubitaho inkoni. Si nibyo gusa yakubiseho, yari yihimbaje, abwira Abisirayeli ngo njyewe na Aroni twabakuriramo amazi. Abonye rero apfuye, aravuga turiya ndamufite tu. Ariko muzasome muri Yuda igice cya 1 umurongo wa 9, Mose yaratsindishirijwe. Mose marayika aramubwiye ati Imana iguhane kuko uyu nguyu ameze nk'umushima ukuwe mu muriro. Ndagira ngo rero namwe mbahishurire ko nitubyarwa ubwa kabiri tuzaba b'umwuka, identite yacu ikava kuri Satani ahubwo ikajya ku Mana, ku buryo Satani atazaba kidufiteho ububasha. Niyo yabyibeshya azatsindwa, nk'uko imbere ya Gaburiyeli yahatsindiwe, yarangiza Mose agatsindishirizwa, ubu Mose akaba ari mu ijuru. Uti wabibwiwe n'iki kari mu ijuru ko abizera batarahabwa ibyasezeranyijwe? Nibyo rwose ntibarahabwa ibyasezeranijwe, ariko mumenye neza ubwo Yesu yasengaga ari ku musozi akuzura imbaraga, habonetse ishusho ya Mose, hakaboneka n'ishusho ya Eliya. Uwo Mose wabonetse nguyu rero nuwo watsindishirijwe. Kandi nanone muzasome, hari inkuru iba mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya igice cya 3 umurongo wa 3. Haba inkuru y'umutambyi witwa Yosuwa wari uhagaze imbere y'Imana, ahagararanye na marayika na Satani. Satani aramurega
Yosuwa ngo yari yambaye imyenda iriho ibizinga mu buryo bukomeye, ariko Satani amaze kumurega, Imana iravuga itoya, wa mumarayika aravuga atoya, Satani Imana iguhane kuko yameze nk'umushima ukuwe mu muriro. Rangije aravuga ati yambura iyo myambaro, arayiyambura, ambara iriya arayambara. Yosuwa aratsindishirizwa, wari wambaye imyenda yuzuye ibizinga yambara imyenda myiza, kuko yatsindishirijwe n'iki? Nuko yegeranye n'Imana. Ubu buhanuzi bwasuraga Kristo waje akavuga ngo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Kristo wavugaga ati unyizera napfa ntazapfa iteka ryose. Kristo wavuze ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Mwene data, icyambere ngira ngo nguhishurire, Mana yatanze kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo tubibyaremwe bishya, niturangiza tuzatsindishirizwe, dukurwe muri identite ya Satani, ahubwo twinjire mu Imana. Satani yibeshye ko agifite Mose, ariko Mose aratsindishirizwa. Satani yibeshye ko agifite Yosuwa, ariko Yosuwa aratsindishirizwa imbere y'Imana. Natwe ni nk'uko nguko rero tubinginga ngo duhishurirwe, tumenye, dusobanukirwe kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo tube abana b'Imana. Iki kintu cyo kuba icyaremwe gishya, tubisubiyemo nanone, kuba icyaremwe gishya rwose nicyo kintu kiri main. Hanyuma ikindi twavuze ko turavuga bitatu, bikaba ari byo bikuyemo ibindi bintu byose, ni iki kintu cyo kwemererwa kwinjira mu bwami bw'Imana. Abantu b'Imana muri iyi minsi hari ibintu ushobora kwibaza uko Satani yabikoze bikakuyobera. Nk'amaso y'abantu kuki ahishwa kino kintu? Kwemererwa kwinjira mu bwami bw'Imana bibona gusa umuntu wabyawe ubwa kabiri. Ndabivuze nanabisubiramo wa mugani w'Abanyarwanda. Kwemererwa kwinjira mu bwami bw'Imana byemererwa gusa, bijya mu muntu gusa wemeye kubyarwa ubwa kabiri. Ndagira ngo mbabwire, hari umusore w'umutunzi wigeze gusanga Yesu, arangije aramubwira ati mwami, nkore nte kugira ngo ndagwe ubwami bwo mu ijuru? Ati ubu bwami bw'Imana uvuga nakora iki kugira ngo mburagwe? Uwo musore nkimwumva nagize ngo yari umuntu w'umupagani, wenda ukora ibyaha. Murabizi abasore dukunze kugwa mu byaha bimwe Paulo yabwiye Timoteyo ati uramenya uhunga irari rya gisore, n'ibindi. Murabizi abasore bakunze kugira ibyaha. Nyisoma iriya nkuru nagize ngo uyu musore ni nk'umunyabyaha. Yesu nawe cyokora Yesu wamenya byose yaramubwiye ati rero wa musore we, mbese uza amategeko? Umusore yarihandagaje aravuga ngo amategeko yose uhereye mu buto bwanjye narayitondeye. Nahise nibaza ikibazo kandi gikomeye, ni gute umuntu wubahirije amategeko yarangiza akayitondera yose hadapfuyemo na rimwe adafite ubwami bwo mu ijuru? Yibaza ngo akore ate kugira ngo aragwe ubwami bw'Imana? Yesu yamubwiye ikintu gikomeye gihishwa amaso y'abana b'abantu uyu munsi. Yaramubwiye ati fata ibyo utunze byose ubihereza abakene, nurangiza wegure umusaraba unkurikire. Bantu b'Imana iyo bageze ku butunzi birabayobera, ariko Yesu ntago akubwiye ngo fata umurimo wawe uwusature uwugabanye abakene, cyangwa se akazi kawe gafate. Oya, Yesu yavuze neza iby'ubutunzi. Zasome Mariko, niwe wasobanuye neza iby'uriya musore w'umutunzi amaze gucurika umutwe, maze kugira agahinda. Yesu yaravuze ngo niko abantu biringiye ubutunzi batazabona ubwami bw'Imana byoroshye. Kubera iki kandi? Nuko aho ubutunzi bw'umuntu buri ari naho ibitekerezo bye biba, ari naho umutima uba. Niko Yesu yavuze. Ni ukuvuga ngo umusore w'umutunzi wubahirije amategeko yari akibaza ngo akora ate kugira ngo aragwe ubwami bw'Imana. Yesu ati kura umutima wawe ku butunzi, kura ibyiringiro ku butunzi, kura ibitekerezo ku butunzi. Dawidi arabihishurirwa, haravuga ngo bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, abandi bakiringira abakomeye, abandi bakiringira ibigirwamana. Atariko jyeweho nziringira Imana. Nicyo cyatumye ahanura ibya Kristo, kavuga ngo ntabwo azarekera ubugingo bwanjye ikuzimu, ntabwo azatuma uwera we abora. Aravuga ati ntabwo azatuma
ntambwe zanjye ziherera ikuzimu. Rangije nanone ahanura ibya Kristo, haravuga ngo Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati cara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Nicyo gituma Dawidi wahishuriye ibyo wo kwiringira Imana, ntiyiringira amagare, ntiyiringira amafarashi, wasobanukiwe ibyo, yagiriwe ubwo buntu. Nicyo gituma yari afite ibyo byiringiro. Ariko umusore w'umutunzi wubahirije amategeko, ntayubahirize rimwe, ntayubahirize kabiri, agahera mu bwana akarinda b'umusore acyubahiriza amategeko, yari akibaza ngo akora ate kugira ngo arabwe ubwami bw'Imana. Kura ibitekerezo ku butunzi, nurangiza wegura umusaraba unkurikire. Kwegura umusaraba gukurikira Yesu ni gute? Byarwa ubwa kabiri, wemere kuyoborwa na Yesu, wemere kuba icyaremwe gishya, wemere guhinduka. Muri wowe havemo kamere zose, muri wowe havemo karande zose, uba icyaremwe gishya mu izina rya Yesu. Ndagira ngo duhishurirwe neza yuko umuntu naho yakubahiriza amategeko, uretse ko natwe byatunaniye, umuntu naho yayubahiriza ntago amuhereza ibyiringiro by'ijuru. Muzasome story iba mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 5. Pawulo abwiriza ubutumwa bwiza abanyamahanga, yamara kubabwiriza bakihana, harangiza hakabaho impaka nyinshi ku bayobozi b'Abayuda na ba Pawulo. Pawulo akavuga ngo iki? Kavuga ati abantu ko twababwirije bakanakira umwuka wera, turangira iki kubabatiza no kubakira nka bene data? Abayuda rero bakavuga batoya nibakebwe banyure no mu yindi mihango. Inama rero yateraniye Yerusalemu, banzuye iki? Petero yarababwiye ngo iya mitwaro y'amategeko yananiye basogokuruza kuyubahiriza, none muragorera iki bene data? None nimugende mubabwire bareke ubusambanyi, birinde ibintu byo guterekera no kurya ibinizwe n'ibindi bintu nk'ibyo byose. So nicyo ngicyo rero, nicyo cy'amategeko twebwe yaranatunaniye kuyubahiriza. Ni umutwaro ugora abantu. Ariko ndagira ngo nkubwire nti kubyarwa ubwa kabiri byahereje abantu ibyiringiro byo kuzabona Imana. Wenda ntitwakotinga amazina y'abantu, ariko tujya tubona abantu batubwiriza ukabona afite ibyiringiro by'ijuru rwose. Ese Pawulo ko yihandagaje akavuga ngo igisigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo buhoraho iry'Imana yasezeranije abayikunda, ko yihandagaje akavuga atyo kandi Pawulo yari akiri muzima? Muzasoma uwanditse urwandiko rw'Abaheburayo, yaravuze amaze kuvuga intwari zo kwizera, yaravuze ngo bari abantu bose bagendaga batumbiriye gakondo, n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Twabivuze ibyuriya mu muririmbyi w'108, gakondo yacu iri mu ijuru, ataho hantu tuzabayo. Ese bigenda bite ngo tugire umuririmbyi uvuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, arangije akarenza ati mu ijuru abera tuzamurika nk'izuba? Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo nawe akajyayo. Means that kubyarwa ubwa kabiri biduha amahirwe, bifungura umuryango wo kwinjira mu bwami bw'Imana. Nta kindi. Turimo turagumya tubivuga cyane wenda twihuta, ariko reka dutuze dusome ijambo ry'Imana riri muri Yohana igice cya 3 murongo wa 3 n'uwa 5. Narabivuze ko tukivuga kubyarwa ubwa kabiri, tukivuga kuvuka ubwa kabiri, bituzaguma dusirisimbe, tuzaguma tuzenguruke, tuzaguma turebe Yohana 3:1 kugera kuri 16, kubera ko Yesu wenda n'abandi bigisha ntago tubapinze, intumwa ze zarigishije ariko zagendeye ku birenge bya Yesu. Yesu rero yabashije kubikiriyaringa neza. Ni gute Yesu yavuze ko ubwami bw'Imana tubufungurirwa no kubyarwa ubwa kabiri? Ni gute Yesu yavuze ko tubashe kubona ubwami bw'Imana ari uko tubyawe ubwa kabiri? Tumwe bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 3 murongo wa 3 n'uwa 5. Haravuga ngo Yesu aramusubiza ati nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Murongo wa 5 kugira ngo tubitwarire rimwe, Yesu aramusubiza ati nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira
mu bwami bw'Imana. Bwa mbere Yesu yaravuze ngo ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Ubwa kabiri Yesu aravuga ngo ntabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Iki kintu turagisobanura mu mbaraga z'Imana, tunagisobanuza ijambo ry'Imana, kandi mufashe mucyumve. Bariya abantu bafite ibyiringiro by'ijuru bari ku isi babasha kuvuga nka Pawulo, bakavuga ngo natwe tubikiwe ikamba ry'ubugingo. Abo bantu ni abantu babona ubwami bw'Imana, kandi ndabibahamiriza muri abo bantu nanjye ndimo, kubera yuko jyewe nemeye kubyarwa ubwa kabiri. Icyo ni ukubona ubwami bw'Imana, ni ukugira ibyiringiro by'ijuru kandi ukiri muzima. Ntago ndapfa, cyokora urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa, ariko sindapfa, ariko mbasha kubona ubwami bw'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Kandi mbasha kubona ubwami bw'Imana nubwo nkiri mu isi. Pawulo yabwiye ngo icy'Abefeso wa murongo wa 3 w'igice cya 2 aravuga ngo namwe mukimara kumwizera ubugingo bwanyu buhishanwe n'ubwa Kristo mu Mana. Turi bazima, ariko ubugingo bwacu buhishanwe n'ubwa Kristo mu Mana. Nicyo gituma tunezerwa, nicyo gituma dusirimba, nicyo gituma mubona izi confidence, tudatinya urupfu, kubera yuko Yesu Kristo ni umwami n'umukiza. Ubwo ari umwami rero atuma duhishurirwa, atuyobora, natwe tukagendera ku mategeko ye nk'umwami. Ariko ubwo ari umukiza azadukiza imbaraga z'urupfu rwose. Urupfu nta ruhare, nta burenganzira rukidufiteho. Niyo mpamvu tuvuga uyu murongo Yesu yabwiye Timoteyo, aravuga ngo umuntu utabyaho ubwa kabiri ntabwo abasha kubona ubwami bw'Imana. Timoteyo amusubirishijemo haravuga ngo ntabasha kwinjira. Uretse twebwe uyu munsi tukiri bazima, tukimeze neza, tucyambaye umubiri, tubona ubwami bw'Imana, turabuhishurirwa. Ibyo byiringiro turabigendana, no mu ijuru tuzajyayo kubwo kwizera. Hanyuma umurongo wa 5 ati ntabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Birababaje ko umuntu utarabyaho ubwa kabiri mu isi ntabona ubwami bw'Imana, n'igihe nikigera cyo kubwinjiramo ntago azabwinjiramo rwose. Nicyo gituma rwose tubinginga mu mubyarwa ubwa kabiri tuzabwinjiramo igihe cyo kubwinjiramo nikigera, ariko aka kanya turabubona. Imana ishimwe. Hanyuma kandi wenda ntituze gukata aho ngaho gusa, hari n'abandi bantu b'Imana. Murabizi Petero yigishijwe na Yesu cyane, Petero yahuguwe na Yesu cyane. Murabizi Petero yagendanye na Yesu ku rwego rukomeye, kuko Petero buriya yabanje kuba intumwa ya Yohana Umubatiza. Muzabisome muri Yohana ubutumwa bwiza igice cya 2 ndakeka. Nawe hari ibintu yahishuye ku bijyanye n'ibyiringiro by'ijuru, ku bijyanye n'uko umuryango w'ubwami bw'Imana ufunguka. Turabibona mu rwandiko rwa mbere yarwanditse arwandikira abitorero, arwandikira n'abantu bose bashobora kwizera. Rwandiko rwa mbere Petero yanditse igice cya 1 murongo wa 24 kugera ku wa 28 haranditswe ngo kuko abafite umubiri bose bahwanye n'ibyatsi, ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bw'ibyatsi. Byatsi biruma, birabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Uwiteka ryo rihoraho. Kandi iri ni ryo jambo ry'ubutumwa bwiza mwabwirijwe. Icyama rero bantu bagahishurirwa, bantu bagasobanukirwa ko buriya kubyarwa ubwa kabiri ari cyo kintu cyonyine kibasha guhishurira umuntu ubwami bw'Imana, kibasha gufungura uyu muryango w'ubwami bw'Imana. Kandi nanone Abefeso 2:4 kugera ku 8 nibyo twavugaga ko twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera Kristo, bitavuye ku mirimo yacu, ahubwo ari impano y'Imana. Duhishurirwa iki? Dusobanukirwa iki? Yuko kuzabona ubwami bw'Imana, yuko kuzabona ijuru, tubasha gusa kubibona binyuze mu kubyarwa ubwa kabiri. Niyo wakubahiriza amategeko ka gihumbi, uzasigara umeze nk'uriya musore w'umutunzi wibazaga, yari yarayubahirije yose, ariko akibaza ati nkonene kugira ngo ndaga ubwami bw'Imana. Kandi na Nikodemu niko yari ameze, yari umuyobozi mukuru,
umufarisayo mukuru, ariko yaribazaga ati nkora iki kugera aho aba challenge ariko akemera akitwikira ijoro. Kandi ndagira ngo mbahishurire neza yuko Imana yakuremye igukunda, Imana yandemye inkunda, yifuza ko tuzabana iteka ryose. Irangije ibona ndacumuye, icyo yambujije kurya nkiriyeho, irangije itegura ubundi buryo ari bwo kubyarwa bwa kabiri. Yohereza umwana wayo kugira ngo umwizera atazarimbuka. Kandi mbabazwa n'abantu Satani yafashe akazingira mu kazitiro akababwira ko ari abo kurimbuka. Kandi umuririmbyi yuzuye umwuka avuga ngo Imana yacu shaka yuko twese tubabera, buri muntu mu itorero akaba uwejejwe muri ryo. Tugira impungenge z'abanyamatorero bavuga ngo ririya torero ntirizajya mu ijuru. Imana idufashe kandi tugirire neza, dusobanukirwe yuko Imana yacu ishaka yuko twese tubabera. Muzasome ijambo ry'Imana riri muri Matayo igice cya 25 guhera ku murongo wa 31 kugera kwa 46. Tubisamarayizinge gutya. Teto yahivuga ngo nugucirwaho iteka. Batangira bavuga ngo ubwo umwana w'umuntu azaza, mahanga azateranirizwa imbere ye, maze arobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Ntama zizajya iburyo, ihene ibumoso. Azabwira abari iburyo avuga ati nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, mujye mu ijuru ryabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ndagira ngo mbabwire ngo uwo murongo niwo. Ijuru ryaradutunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Matayo 25, ijuru ryatunganirijwe twebwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Arangije Matayo arandika Yesu ngo azahindukira abwira abari ibumoso avuga ati nimuvaho ndi mwabivume mwe, mujye mu muriro watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be. Iri jambo ni iry'ukuri kandi ni iryo kwizerwa. Uriya muriro utazima mwumva watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be. Kandi Yesu aravuga ngo uwo muriro utunganywa na rimari watunganijwe uhereye igihe Satani yigometse n'abamarayika bakigomeka bagahabwa amahirwe yo kwihana ntibihane. Minisdati Mana yakuremeye kuzaba mu bwami bw'Imana, Mana yakuremeye kuzabana nayo mu ijuru. Muriro watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be, umuriro watunganirijwe Satani n'abadayimoni. Ntago watunganirijwe wowe mwene data, ntago watunganirijwe ngewe ni bariya, ahubwo ijuru ryadutunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Yo mvuze ibi bintu mba numva mfashijwe, numva nongeye gukunda Imana. Kandi mu izina rya Yesu hari abantu bahishuriwe ibyo bintu, munakihandagaza akavuga ati urukundo rw'Imana yewe nararubonye. Yesu aba mu ijuru, ndabibabwiye Yesu aba mu ijuru. Stefano yuzuye umwuka wera arangije aravuga ngo mbonye Imana Data, mbonye na Yesu Kristo iburyo bwe. Yesu ari mu ijuru. Irangije Imana iravuga ngo kubwuru umuririmbyi aravuga ngo kandi uko ikunda umwana wayo nanjye niko inkunda ntakwiriye. Nari umugome nuko ima Yesu ngo ambambirwe ku musaraba. Uko ikunda uwo Yesu wicaranye nawe niko nawe igukunda, kandi uko ibana nawe niko natwe izabana natwe. Niko Yesu yatubwiye, haravuga ngo nimuhagarike imitima, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data hari amazu menshi, iyaba adahari mba mbibabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho mba namwe mubeyo. Minisdati natwe tuzabayo kubera yuko twizeye Yesu. Yahise renzaho ati kandi aho njya inzira murayizi. Umuririmbyi arafashwa aravuga ngo inzira y'ukuri ni ukwizera uwabambwe ari we Kristo. Minisdati ijuru twebwe riradufungukira. Uwahishuriwe ibyo nanone niwe wavuze ngo burya Imana urukundo yagukunze rusumba ukwezi, rusumba izuba, rwagereranywa n'iki? Ufashe isi ugafata ijuru ugafata n'ibindi bintu byose ukabiteranya. Urukundo Imana yagukunze rurabiruta rwose. Niyo mpamvu Imana yashatse kuzabana nayo
ukanga ugacumura, ukanga ukaba umunyabyaha. Simbigushinja wowe gusa mwene data, nanjye nuko. Yarangiza ikohereza umwana wayo ikavuga ngo mwizere, wihane ibyaha, wemere kuyoborwa nawe, niturangiza tuzabana. Imana ishimwe. Twari tukivuga rero ukuntu Imana yacu yakunze njyewe, igakunda wowe, igakunda abari mu isi bose, igashaka ko tubana, yarangiza ikabinyuza mu kubyarwa bwa kabiri. Twakomeje tuvuga ibyanditswe, ariko Pawulo yari yarahishuriwe, yari afite navuga package ihagije, kandi iyo package yarayitanze. Ndamwibuka, sinibuka itorero yagiye gutandukana naryo, arababwira ati twabanye uko nari nshoboye, nakoresheje amaboko yanjye kugira ngo ntabaremerera, ntacyo nikenze kubabwira. N'aba barokore bo muri Efeso yabahishuriye ukuri kose. Ndagira ngo dusome iri jambo riri mu Efeso 2:4. Haravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu. Icyampa uyu murongo Abefeso sinzi niba barawumvise. Pawulo ngo yajyaga basengera buri munsi kugira ngo bahishurirwe. Muzasome bati ngakimara kumva uburyo bizeye bakanacumbikira abashyitsi, bakabagira n'umutima mwiza, yavuze ngo mbasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu amaso yanyu y'umwuka abone uko ahweza bahishurirwe. Na sinzi niba uyu murongo barawishuriwe, ariko yaramaze kubasobanurira uburyo twari babi, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi ikadufata ikaduhindurana bazima na Kristo, yarangiza ikatwicaranya nawe mu buryo bw'umwuka. Nicyo rero Yesu yabwiye Nikodemu, avuga ngo umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntabwo abasha kubona. Twebwe uyu munsi tukiri bazima tubona ubwami bw'Imana. Abimusubiriyemo aramubwira ngo ntago abasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Nicyo Pawulo yavuze ku murongo wa 5 ushira, ngo kugira ngo mu bihe bizaza izerekana ubutunzi bwayo buhebuje. Mu bihe bizaza tuzaraga ubugingo buhoraho. Uyu munsi tubona ubwami bw'Imana, tugenda ubugingo bwacu burinzwe n'uwabupfiriye. Ni ku murimbyi yavuze ati ubu ndashinganye. Ariko Imana ifashe isuku umwuka wera mo hano. Iri jambo ribyara imbaraga haba mu mutima wanjye, haba no mu mutima wawe mwene data. Ikindi kintu tutasoza tutavuze, Imana yatanze kubyarwa bwa kabiri kugira ngo ibone kwiguha impano y'umwuka wera, kugira ngo ibone kwimpa impano y'umwuka wera. Mwene data, ndagira ngo nkubwire nti Imana data wa twese, Imana umwana, Imana umwuka wera ni Imana imwe, ikaba Imana imwe mu butatu, ikaba Imana imwe yagiye yiyerekana mu mwishusho zitandukanye. Ndagira ngo nkwibutse ko umwuka wera na yari one part y'Imana. Wangu ibyawe n'Imana ubimana. Muzasomirwa ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 14 umurongo wa 23 n'uwa 24. Haranditswe ngo umuntu nankunda zitondera ijambo ryanjye, nanjye nzasaba Data tumanuka ahari tugumane nawe. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu abyawe n'Imana, Yesu, Imana, Mwuka bamanuka nk'Imana imwe bagatura muri we. Kandi ni nabyo Yesu yabwiye Nikodemu, areka kibyarwa n'umubiri n'umubiri, kibyarwa n'umwuka n'umwuka. Uwabyawe n'Imana aba afite DNA z'Imana, bafite jini z'Imana, bafite character z'Imana, aba afite umwuka wera. Imana rero yashyizeho kubyarwa bwa kabiri kugira ngo ibone uko iguhereza impano y'umwuka wera. Mu nkundire turambure mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 37 n'uwa 39. Haranditswe ngo abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati nimwihane muntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Petero amaze kuzura umwuka wera n'intumwa bamaze kuzura umwuka wera, bamaze kuvuga indimi, abantu bari hanze batangira guseka bataba abantu basaze, abantu bari hanze batangira bataba abantu basinze. Petero yuzuye umwuka rero aramanuka arabasobanurira. Hari abantu batajya bamenya ibyo yabasobanuriye, ariko guhera ku murongo wa 14 kugeza ku wa 36 Petero aba ari kubasobanurira ibyanditswe, avuga ibyo Dawidi yavuze, avuga ibyo Yoweli yavuze, byose arabibasobanurira. Turasomye ngo ibyo bibacumita mu mitima, barangije ngo baramubaza we n'izindi ntumwa bati se tugire dute? Petero aravuga ati nimwihane ibyaha byanyu, nimwature ibyaha byanyu kugira ngo muhindukire mubone uko muhabwa iyi mpano y'umwuka wera. Kandi iyo tuvuze kwihana ibyaha si ukubyatura. Hari abantu batazi kwihana iryo jambo mu Kigiriki muzarisacinge ryitwa metanohiya minizi guhindukira. Ijambo kwihana muri Bibiliya ntagatifu ntago bakoresha kwihana, bakoresha kwisubiraho. Kwihana ni ukureka, kwihana ni uguhurwa. Si ukuvuga ngo natukanye nibye narasambanye narajoya, ni ukubireka, ni ukubyanga urunuka. Ko niko kwihana. Petero ati rero mbere na mbere mubanze mwihana ibyaha, nimurangiza mwakire Yesu kugira ngo mubashe guhabwa impano. Kandi izi mpano z'umwuka ndagira ngo nazo tuzivugeho, tuzitandukanye n'ibintu byo guhanura, tuzitandukanye n'ibintu byo kwerekwa, tuzitandukanye n'ibintu byo kuvuga indimi. Paulo yajyaga abwira abantu ibintu akababwira nk'ibintu by'amategeko, kavuga ati amategeko rwose buriya yatumye ibyaha bigira imbaraga. Yarangiza akavuga ati ariko se amategeko ni mabi? Atoya, amategeko rwose ni meza, disinyapfobeje. Nanjye simfobye impano z'umwuka rero mu izina rya Yesu. Ahubwo ndagira ngo mbibutse ko hari n'abantu bagira ibi bintu badafite umwuka wera, batarizeye Kristo. Muzasoma amateka y'Abanyarwanda. Hari umugore witwaga Nyirabiyoro, rwose yari umuhanuzi, niwe wahanuriraga ba Rwabugira abazungu bagiye kuza bano b'abakoloni, abizi barabimuhanuriye. N'uwitwa Nyiraryangombe yari nyina wa Ryangombe, yarotaga ikintu bugacya kikaba, ku buryo n'umuhungu we umunsi apfa. Umuhungu we mvuga ni Ryangombe. Ryangombe uyu mujya mwumva abanyarwanda baterekera, umuhungu we mujya mwumva umunsi apfa nyina yari yabimubwiye ati ntago buri bwira udapfuye, yari yabirose. Rwose dufite abantu bari bafite izo mpano, n'abandi na Simoni w'umukonikoni. Muzasoma ibyakozwe n'intumwa igice cya 8. Hari Simoni w'umukonikoni, nguwo we yajyaga n'abatangaza bakajya bamwitiranya n'Imana. Simoni w'umukonikoni uretse ko nawe nyuma yaje kwakira ubutumwa bwiza. Hari n'abandi bari muri Bibiliya bitwaga bari Yesu, n'abandi bajyaga bakora utuntu tw'udutangaza. Ni nk'ibyo rero ndi kugira ngo umwuka wera tugiye kuvuga, umuntu byawe n'Imana ahabwa, umuntu uvutse ubwa kabiri ahabwa, nta wundi. Si uwo nguwo, si ukuvuga indimi, si ukurota, si uguhanura, ibyo biza nyuma. Ahubwo twakira umwuka wera witwa umwuka wera muyobozi. Niwo Paulo yavuze avuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Niwo Paulo yavuze haravuga ngo muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere zirarikira. Uwo mwuka rero niwo tuvuga. Iyo umuntu avutse ubwa kabiri ahabwa umwuka wera, akayoborwa nawo. Mwuka wera akamugira inama, kamubwira ati iki kireke, kamubwira ati iki gikore. Njya ngira ubwoba bw'abasore bo muri iyi minsi. Jambo ry'Imana muri Yoweli riravuga ngo nzasuka umwuka wera ku bantu bose, nibarangiza abakobwa bahanure, abasore berekwe. Tufite ubwoba bw'abasore baterekwa. Kwerekwa mu Cyongereza ni iki? Ni vision. Musore udafite direction, musore udafite icyerekezo, musore udatekereza ngo nyuma y'imyaka 5 nzaba ndihe. Uwo musore yuzuye umwuka wera hehe? Umusore utavuga ngo nyuma y'imyaka 10 nzaba nkora iki? Umusore utavuga ngo nyuma y'imyaka 3 ndaba ndi. N'uwo mwuka wera tuzakira tugahabwa. Hari avuga ngo abakobwa bazahanura. Dufite impungenge z'abakobwa muri iminsi batarabahanuzi. Kandi nituvuga guhanura, mwene data ntiwumve kuvuga mu ndimi no kuzisobanura, cyokora nabyo ubuhanuzi bubinyuramo. Ariko Abanyarwanda bise ubuhanuzi koko. Umuntu ushobora kukugira inama, ese aba bashiki bacu tubona
si bazavamo abamama bashobora kugira inama abagabo ku buryo bashobora gutera imbere? Ese bazavamo abakobwa bazahanura, niko birivuga, abasore bagire vision, bagire icyerekezo ku buryo ushobora kugira umukobwa nk'inshuti yawe bikazarangira uteye imbere from her idea. Means that yuzuye umwuka wera. Uwo ni wo mwuka wera abana b'Imana buzura bakagira direction. Abasaza bakarota, abasaza bakarota. Umusaza akavuga ati mwana wanjye muzasome Yakobo ashaje, Tangiriro 49, yatumije abana be bose ahera kuri Rubeni ashingiye kuko abazi nuko yababonye agenda basabira umugisha. Abasaza buzuye umwuka wera bakarota. Nguko uko umwuka wera akora, bitandukanye no kuvuga indimi no kuzisobanura. Ariko nizere ko nabanje kwisegura nka Pawulo avuga iby'amategeko ati sinyaciye intege, nanjye sinciye intege impano z'Imana, ariko ziriya hari abazigira batayifite. Ariko rwose ukuri kw'ijambo ry'Imana nuku nguku. Imana ishaka kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo iguhe impano y'umwuka wera, ajya kuyobora. Umusore agire direction, umukobwa agire direction. Imana ishaka kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo uhabwe impano y'ijuru, kugira ngo ubone ubwami bw'Imana. Ikindi, kugira ngo ijuru rigukingukire. Twavuze ibyanditswe byinshi, ariko ndagira ngo nkubwire ngo abizeye Kristo mu buryo Imana yemera, ijuru ryarabafungukiye rwose, bafite ibyiringiro by'ijuru. Natwe kandi nuko bimeze, kuko ijambo riravuga ngo ufite uwo mwana afite ubugingo, utamufite nta bugingo afite. Irindi jambo rikavuga ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho, kandi unyizera akiriho ntazapfa iteka ryose. Imana ishimwe. Ntabwo rero tuzapfa mu izina rya Yesu. Kandi ijambo rikavuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ko tuzasa ntikurerekanwa. Cyo tuzi nuko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe. Imana ishimwe rero. Abemeye kunyura mu nzira yo kwizera uwabambwe, abemeye kunyura mu nzira y'ukuri, bemeye kubyarwa ubwa kabiri, ariko kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, iyi miryango yose yaradufungukiye. None turakwinginga mwene data ngo nawe ubyarwe ubwa kabiri, kugira ngo bicyaremwe gishya, uhinduke rwose, ugize umutima mushya. Ntituzongere kugutekereza tugutekerereje muri karande ziwanyu. Oya, ntituzongere kugutekereza dukurikije amasekuruza, ahubwo winjire muri Kristo. Rya jambo rivuga ngo mbabarira bankunda bakitondera amategeko yanjye risohorere muri wowe. Nirangiza bazagukomokaho bose uzabarage Kristo, uzabigishe Kristo, uzabasobanurire Kristo. Bashobora no kutamwumva, birashoboka, ariko bazumva Imana binyuze muri wowe. Nicyo gituma tukwinginga ngo nawe rwose turakinginga bene data mwese ngo mwemere kubyarwa ubwa kabiri. Imana ibahe umugisha cyane. Reka dusoze dusenga Imana tuyishimira kwituremeye ibi, kandi turagushimira Mana. Iri jambo ni ryo kwizerwa, ni iry'ukuri. Iyi miryango ifungurwa no kubyarwa ubwa kabiri. Kora ku maso yacu. Ndasabira bene data bose batarabyarwa ubwa kabiri, batarakira Yesu, batarizera, bataramenya Imana, kugira ngo Imana ibihishurire mu izina rya Yesu. Kuko Yesu batamwiga, batamusobanukirwa mu bundi buryo, ahubwo bamuhishurirwa. Imbabazi z'umukiza zibabeho mu izina ryawe. Kandi uzizera iri jambo, nsabira abashobora kwizera ibi bose ngo uzakorere mu Mana, bizabyara imbaraga mu izina rya Yesu. Kandi Mwami Imana yacu, wowe kuko uri mwiza, nicishije bugufi mbasabira, nanjye nisabira ngo tuzakubone, wumve gusenga dusenze kose mu izina rya Yesu. Amen.